Hello mon cher Mako, nizere ko umeze neza rero. Ntakirana ikiganiro cyawe rero, ni byiza cyane kuko buriya uri gutanga amasomo nk'ayandi bajya batanga mu mirenge iyo bagiye gushyingira abakwe, gitifu afata umwanya akabaza akigisha abantu uko urugo rwubakwa. Ariko buriya njye hari ukuntu mbyumva cyangwa hari ukuntu mbibona. Sirita nko ku bintu bijyanye nyine n'imirambagirize. Buriya nubwo wenda n'abagore dukunda kandi kuko turakunda pe. Ariko buriya ubundi umugabo niwe ushima. Uretse nk'ubu ngubu nyine muri iyi minsi abagore aribo baba bafite amafaranga, ugasanga hari igihe nyine aba afite amafaranga ariko kandi yarabuze n'uwo babana, bikaba ngombwa ko noneho ari we ujya kwishakira. Ariko ubundi mu muco wa kinyarwanda, umuco mwiza, umugabo niwe wajyaga kurambagiza. Kandi njyewe ibintu byanjye byose biba byubakiye ku ijambo ry'Imana. Reba Isaka atuma igisonga cye kujya kumusabira umugeni. Igisonga cyaragiye gikoresha ubufindo. Rero njye numva nk'uko nguko kuvuga ngo uzajya ugira ujyana abantu muri Zoom, njye numva ahubwo niba hari abagabo, hari umugabo wagusabye wenda kumushakira umugeni, wabikora gutya, ukafata nk'aba badamu nyine bari muri cya cyiciro cy'abo yagusabye, mugahurira muri Zoom, muri prive, noneho ukamwereka uti dore ni abangaba hitamo. Noneho uwo yakunze ukazongera nanone mugahurira kuri Zoom mwembi uko muri batatu, mukagira ibyo wenda muganira simbizi. Ariko mba numva wenda kuvuga ngo umugore mujyanye muri Zoom ngo hitamwo abagabo, ushobora guhitamo umuntu utagukunda Mako. Ariko buriya wari uzi yuko njyewe ikintu cyitwa urukundo ndacyubaha cyane, bitewe n'uko njyewe urwanjye ndaruzi, ndarufite, nararukipinze. Ntabwo nshobora kurupfusha ubusa cyangwa ngo ndunyanyagize cyangwa ndi utarukwiriye. Ni ukuvuga ngo uwaza nanjye arumfitiye byamporovoka nanjye kumukunda. Njye rero nk'umugore numva ntajya gushima umugabo ngo mvuge ngo ndahitamo, ngo mu bagabo 10 ngo ndahitamo, no. Ahubwo muri ba bandi 10 uwankunze cyangwa se 2 cyangwa 3 bafite kuza, noneho njye nkareba wenda nkavuga nti okay, ngasenga Imana kubera ko njyewe ndasenga se wenda cyangwa se sinasenga, ariko hari ubundi buryo nabikoramo. Nkavuga nti muri ba bandi nabwiye Mako bameze gutya na gutya na gutya, namubwiye ko nshaka umugabo bameze gutya na gutya, muri aba ngabo uyu nguyu yarabyujuje, nkagerageza amahirwe. Numva ari uko nguko wabigenza rero, kuko Mako abantu, reka nkubwire, nta muntu ukwiye kuza gukinira ku bantu hano, kandi ndabizi neza yuko niba hari n'uwabigerageza ntabwo yaba ari umuntu, kuko abantu bari aha ngaha baje muri iki gikorwa ni abantu bababaye, ni abantu byanze, kuko abo byemeye nyine byaremeye byarakunze. Ariko ni ukuvuga ngo ibyo ari byo byose biba bindenze nkabura ukuntu nabivuga. Njye numva ibyo ari byo byose sirita nko ku bagabo, cyane cyane abagabo nibo bireba. Nandebe ankunde uko meze, kuko nshobora kuba wenda jyewe namukunze ariko ntujuje ibyo ashaka. Wenda abagabo bafite ukuntu bakunda, ndashaka umugore ufite wa bya bindi by'inyuma ujya uvuga, iyo uri kuvuga uranseka ngahwera neza. Bafite iby'inyuma, umugore w'inzobe se, umugore uteye gutya, umugore muremure, umugore mbese aba afite ukuntu abyumva. Umugabo niwe ushima, umugabo niwe ukunda, umugore akubaha akaganduka, umugore agakundwakazwa. kandi reka nkubwire ntibazakubeshya, abagore tugira urukundo. Niyo mpamvu ubona twarushye, twagiye dukunda tugakunda abatabikwiriye, inkundo zacu tukaziha abatazikwiriye, bakadupfusha ubusa, bakatwangaza. Ndagira ngo nkubwize ukuri ko jyewe ubundi nari narazinutswe no kuzongera kuvuga ngo nakongera gushaka umugabo, kuko igihe narakunze ariko urukundo nduhuta rukwiriye. Ariko habaho amahirwe ya kabiri. Ni ukuvuga ngo rero jyewe niba ndi romantike, byanze bikunze umugabo aje nkunda, twabana kandi tukubaka kandi tukagira umugisha muri byose. Imana iguhe umugisha. Kandi abo basaza banjye bari ku rugamba bampera intashyo, ndabakunda, nibakomere ku muheto. Uwiteka Imana nyiringabo abari imbere, abarangaje imbere, kandi amarira turimo kurira Uwiteka arayazi, yamugezeho. Nzi neza ko yateguye Dawidi wo gutabara ubwoko bwe. Dawidi arahari iyo abantu batabona, iyo abantu badafite ubumuntu, iyo abantu badashaka kumva, iyo abantu badashaka kumva ko ari abantu kimwe n'abandi, iyo abantu bashaka kumva yuko ari bo bonyine bagomba kubaho neza, abandi bagapfa. Ntabwo Imana ibikunda. Imana ishyigikira umuntu ukunda abandi, witangira abandi, umuntu ufite ubumuntu, umuntu utirebaho, umuntu mbese umuntu witangira abandi muri rusange, atarobanuye ku bwoko, ntacyo arebyeho. Umuntu ugira umutima ubabarira, kabone niyo haba hari ibyaba byarabaye mu gihe cyashize twe tutazi, tutaranavuka. Ntabwo ibyo basogokuruza basize batubibyemo ari byo byakagombye gutuma tubaho gutya muri ubu buzima, tukabaho tubabaye, bamwe bababaza abandi. Oya, Imana irarambiwe, kandi Imana ifite icyo igomba gukora kugira ngo abantu b'Imana, abo yitoranyije, abo yateganyije, abo yashyize ikimenyetso cyabo, bazabeho bishimye, kuko yamaze kubona nyine ab'umumaro, ab'umugisha. Ujye ubayambira ubabwira ngo mukomere, kandi barabasengera cyane.